Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si yasashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV tuweza mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana ariko tubaje kubasuhuza mwese mu izina rya Yesu aho muri hose turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugeze mu mwanya mwiza tugiye kuganira ku ijambo ryiza cyane nanone ijambo riganisha ko ibyacu byibwe bigomba kugaruka mu izina rya Yesu ntabwo dukwiye kwibwa ibyacu ngo duceceke mbese twifate nk'aho tutibwe bigomba kugaruka byose mu izina rya Yesu kuko dufite uburenganzira bwo kubwira Yesu akabigaruza kuko niwe ufite imbaraga zo kugaruza ibyibwe kuko abasha kumenya naho byahishwe kandi akaba afite imbaraga zo kubivanayo mu buryo bwose kuko afite nyine ubushobozi bwose nk'Imana tukabanza gusabe senga Imana Mana turagushimye kuko udukunda urukundo rwinshi turagushimira kwenda gukomeye turagushimira uburyo twitaho turagushima kubera hose icyarimwe kandi ko mu mahanga yose abakwiringira ubemera duciye bugufi mu mitima yacu rero kubera uyu murimo tugiye gukora kugabura ijambo ryawe Mana turiyoroheje cyane uwazo twese udutunganye amaraso yawe Yesu adukoreye ibicumuro byose uturebe twishimire kandi uduhe umugisha turasenze rero kubwira ijambo Mana ni ijambo rikomeye kandi ni ijambo ryiza niyo mpamvu duciye bugufi twebwe ntabari twe ahubwo mwami cyubahiro kibi cyawe ngaho rero ufata umwanya wa mbere ahangaha Mana bari wubwira ubwoko bwacu ushaka kububwira twebwe tukubere ibikoresho n'ukuri tunyuze mu byo ushaka kubwira ubwoko bwawe ndetse natwe twumvireho kuko twese mwami ijambo ryawe riratureba duciye bugufi rero mu mitima turiyoroheje cyane kugira ngo ubwami bwawe bukomeze kuganza n'ukuri icyubahiro cyawe kishyirwa hejuru byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen abakunze cyane gusenga amen tugiye kuvuga ku ijambo rikomeye cyane kuko tugiye kubona ko muri isi ntabwo bigoye cyane Satani kutwiba nta nubwo byoroshye cyane nanone kwiba abantu b'Imana ariko bijya bishoboka ko yiba kuko Satani mu cyamuzanye no kwiba no kwica no kurimura ubwo rero tugiye kuvuga ku ijambo muri ibyo ngibyo kuri bitatu ryo kwiba kwa Satani no kwibwa kwacu tujya gutanga urugero rukomeye kuko hari igihe umuntu avuga ati yenda kuki muvuga ko Satani yiba abantu ibyabo hari ukagira ngo hibwa abanyantege nke gusa cyangwa se abantu badakomeye mu gakiza cyangwa se mu bintu by'Imana Satani ajya yiba kuko n'ubundi hari ubutunzi ntibajya kwiba ajya kwiba hari ubutunzi ntabwo yakwiba ntacyo ufite tugiye kubona rero abantu bibwe kandi bakomeye kandi bibwa ikintu gikomeye ariko Imana ishimwe ko Imana yakigarushe habaye nyine ibintu bikomeye Imana yakoze ibintu bikomeye icyo kintu kiragaruka tugiye kwifashisha ijambo ry'Imana nk'uko twabiteguye ushobora gusoma turasoma ngoma ya mbere igice cya 16 reka duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu reka tuhasome mu izina rya Yesu mutwe w'amagambo aranditse ngo ibirori byo kugarura isanduku na Zaburi bashimishije Imana nuko binjiza isanduku y'Imana bayitereka hagati mu ihema Dawidi yari yayibambiye bahera ko batambira imbere y'Imana ibitambo byoswa n'ibyishimwe yuko bari amahoro Dawidi amaze gutamba igitambo cyoswa n'ibitambo byishimwe yuko ari amahoro asabira abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka maze agaburira abantu ba Isiraheli bose abagabo n'abagore umuntu wese amuha irobe ry'umutsima n'igiti cy'inyama no mubumbe w'inzabibu zumye
Amen. Amen. Urakoze cyane. Amen. Eh hanga ngo tubisomewe murabona ko mu bwoko bw'Imana cyangwa se Abisirayeli habaye kwibwa. Eh iri asanduku iyo witeka yari maze igihe itari hagati mu bwoko bw'Imana yaribwe n'abanzi ba Isirayeli. Batayiba ndabyita kuyiba kuko bayinyaze bakayijyana ni ukwiba ko ntago bagomba kuyijyana kuko isanduku yagomba kuba iri hagati y'ubwoko bw'Imana kuko yerekanaga kubaho kw'Imana mu bwoko bwayo. Bro ahangaha dusomye uyu munsi turi kubona ko iyo sanduku yageze aho iragaruka. Ntabwo tuvuga amateka yayo yose cyane ariko iyo sanduku nubwo bari bayibye bariya abantu ntabwo bagize amahoro mu gihe cyose iyo sanduku yari ikiri aho ngaho bayijyanye. Yabuje amahoro ku buryo bukomeye cyane. Ibigirwamana byabo bikamenagurika bagasanga byamenaguritse barwara ibishute bageze aho bavuga ati isanduku muyivane ahangaha niduteza ibyago muyisubize kwa banyirayo tugiye gushira. Nuko Imana ntabwo biri ukuntu ikoresha kugira ngo ikorere operasiyo zayo. Nuko isanduku iraza nyine abisere baza kubona ije mbese bimasa cyangwa se bayihaye mbese ibimasa byari bihetse cyangwa se bayishyize ahantu ku buryo iza ihetswe nyine n'ubundi hanyuma abisere baza kuyibona bajya kuyisanganira nyine barayijyana bayijyana ku mugabo umwe wari wemeye kuyijyana aho ngaho karaharenga reka tuhavugeho kuko ntawe uhasimbuka barayihetse nyine bagira ngo bayisubize nyine mu Bisirayeli nyine Dawidi ayisubize mu murwa hanyuma abagabo bari bahetse ngo baratsikira batsikira rero umugabo witwa Uza ashaka kuyiramira ashatse kuyiramira rero agwaho kuko ntawuramira Imana agira ubwoba agira ubwoba bwo kuyijyana iwe aravuga ati se uyu ko apfuye harya ntange ndinde ugiye guhangara kuyijyana urumva ko yari isuzumye asanga mu by'ukuri hari ibyo nawe hari bimucira urubanza aravuga ati se nk'uyu ko aguye aha njyewe noneho ndayijyana bigende bite haboneka rero nyine aho warugeze nuko honarigeze nyine iyo sanduku Dawidi ati igomba kugaruka ikaza hano ibwami ikaba hagati y'ubwoko bw'Imana yabanje kujya nyine k'uwo mugabo uza amaze gupfa yagiye ku mugabo bita Obededomu yego nuko Dawidi imarayo amezi yageze kuri atatu yego rwose hanyuma Dawidi abonye ko uwo mugabo ntacyo abayeho aho hari imigisha ari mukuzi we bitewe n'isanduku nyine yari yemeye kujyana iwe uwo mugabo yagize imigisha myinshi akeza cyane mbese Dawidi aza kumenya amakuru rwose ko uwo mugabo yaguwe neza kuri iyo sanduku mbo tugiye kureba nyine uko byagenze byose Dawidi mbo yaravuze ati ubwo umugabo ntacyo abaye ahubwo iwe bimeze neza ntange wayizana kuko n'Imana yaduhoye nuko hanyuma nyine uyu munsi aho turi kuvuga uyu mwanya ni igihe nyine iyo sanduku yari igarutse igarutse tugiye kureba rero ukuntu byagenze ngo ni uko binjiza isanduku y'Imana bayitereka hagati mu ihema Dawidi yari yayibambiye bahera ko batambira imbere y'Imana ibitambo byoswa n'ibyishimwe yuko bari amahoro Dawidi amaze gutamba igitambo cyoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro asabira abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka maze agaburira abantu ba Isirayeli bose abagabo n'abagore umuntu wese amuha irobe ry'umutsima n'igiti cy'inyama ubuze brochette n'umubumbe w'inzabibu zumye impamvu nagiye kubisoma kandi bari babisomye kuko bari basomye neza n'ubundi ni uko ngira ngo mwumve ibintu byakozwe mbere y'uko isanduku igaruka. Dawidi amaze kugira igitekerezo cy'uko isanduku yagaruka murabona ko yashatse uburyo
abambi hema yego hema hema rwose rigereye kwakira iyo santuku hanyuma siryo hema gusa ahubwo ategura umunsi mukuru mu gihugu cyose ku buryo umuntu wese mu gihugu yagomba kubona uyu mutsima akabona n'iki giti cy'inyama ubwo ni nka brochette niko twavuga akabona hanyuma akabona n'umubumbe w'inzabibu zumye umuntu hano tubonye ko ngo yagaburiye abantu ba Isirayeli bose abagabo n'abagore umuntu wese amuha irobe ry'umutsima n'igiti cy'inyama n'umubumbe w'inzabibu zumye tugira kuvuga ku kintu hano gikomeye icyabiri ni uko dufite uburenganzira bwo kugaruza ibyacu hanyuma icyo tubonye ahangaha ni uko tubona gutegura aho ibyo tugaruje cyangwa se tugiye kugaruza aho bigomba kuza bishyikira reka Dawidi yaravuze ati isanduku koko yagarutse biraboneka ko yaje ariko nta bwiza ngo nyeshyire hariya ku karubanda ku muhanda cyangwa se ahantu hadashobotse ahubwo yabanje gutegura ihema abambe ihema ryiza mu buryo bwubashwe mu buryo bwo kwakira isanduku y'imana kuko isanduku yasobanuraga nyine presence y'imana isanduku ntabwo ari imana ariko yerekanaga ko imana iri aho ngaho imana mbese ifite kubaho kwayo kwaje muri bo ni ikimenyetso cyo kubaho kw'imana mu bwoko bw'imana gura Dawidi yabihaye agaciro ategura ihema ryiza yiyubashye isanduku izaza ishyikiramo kuko urabona ngo binjiza isanduku y'imana ngo bayitereka hagati mu ihema Dawidi yari yayibambiye urumva ko yari yabambiye isanduku ihema ngo baherako batambira imbere y'imana ibitambo byoswa urumva hari imirimo yakozwe ibitambo byoswa niho kubakwa ku mana kuyigusha neza ujya umenya kugusha imana neza gutanga ibitambo bahera ko batambira imbere y'imana ibitambo byoswa n'iby'ishimwe yuko bari amahoro ahantu twabibutsa yuko igihe ubona uri amahoro igihe ubona utarwaye igihe ubona mu muryango wawe bimeze neza igihe ubona mu kazi kawe bigenda neza igihe mbese ubona wumva uguwe neza igihe wumva mbese imibare igenda ujye ushaka umwanya urumva ushimira imana hano ngo batanze ishimwe yuko bari amahoro ishimwe rishobora gukorwa mu buryo butandukanye njye ntekereza ko niwe wafata umwanya ugasenga imana uyishimira ko uri muzima uyishimira ko iwawe bimeze neza uyishimira ko wubatse urugo rwawe neza uyishimira ko abana bawe bari kwiga uyishimira ko mutarwaye uyishimira ko mu gihugu cyawe muri amahoro nta kibazo uyishimira mbese ibintu uko biri kugenda neza burya kuba ibintu bigenda neza si uko turi abahanga si uko hari tekinike dukoresha ahubwo burya ni uko imana iba yitambitse igakumira ibintu byatubuza amahoro satani aba yohereza byatwicira umunezero byatubuza amahoro ubwo rero iyo turi amahoro tugomba gushimira imana ko turi amahoro rwose mujye mubyibuka wewe ko ndaberekeje umwaka utarwaye hanyuma gusa kuri mbonane ry'inyama kubiteye amayoga ushimire imana ko uri amahoro n'abawe muri amahoro mwese ushimire imana ko ibintu biri kugenda neza ibintu bimeze neza ntabwo biba byikoze burya nuko Dawidi ngo amaze gutamba igitambo cyoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro asabira abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka ahantu turasobanura yuko ntabwo Dawidi yatanze umugisha ahubwo yasabiye abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka burya iyo dusabiye abantu umugisha tuba dusaba ngo Imana ibahe umugisha ahubwo si twe tuwutanga ahubwo umugisha utangwa n'Imana ariko unyuze kuwusabiye abawuhawe mujye mwibuka yuko Imana
ari itanga umugisha ariko twasabira abantu umugisha ni byiza mujye mubikora kenshi kuko Imana ibaha ibiha umugisha umugisha nyine harabuyemerera kubinza byemerewe ibyo bivugaho yego ugiye uvuga wa no umugisha nyine utangwa n'Imana ariko noneho ukanyura mu buryo butatu hari umugisha Imana iguha ubwayo ikaguha umugisha nyine n'Imana itanga umugisha hari n'umugisha usabirwa n'abakozi b'Imana n'umugisha uva ku Mana ariko ukanyura mu bakozi b'Imana bagusabira umugisha bemerewe kuhesha hanyuma ababyeyi nabo bemerewe uhesha umugisha ni wa mugisha no munduva ku Mana ariko hari igihunyura ku Mana ubwayo direct hari igihunyuza mu bakozi bayo hari n'igihunyuza mu babyeyi ababyeyi nabo bahesha umugisha abana babo yego bakoze cyane ya hanyuma ngo Dawidi yagaburiye abantu wa Isirayeli bose abagabo n'abagore umuntu wese amuha irobe ry'umutsima n'igiti cy'inyama n'umubumbe w'inzabibu zumye yagaburiye abantu bose buri wese abekana gushobora ko abantu bose babonye icyo kurya ko umuntu wese abonye umutsima akabonye igiti cy'inyama akabonye imbuto cyangwa se umubumbe w'inzabibu zumye urumva ko yakoze ku buryo umuntu arya neza yego abari bashonje yenda bari babuze byo bateka icyo gihe uwo munsi wabaye umunsi mwiza cyane mwiza kandi wo kurya neza abakire n'abakire bose bariye kimwe kandi barya neza basangira uwo munezero urumva mu byo Dawidi yakoze ahangaha harimo yenda ibintu nka bitatu twavuga icyambere yabambye ihema rizakira isanduku y'Uwiteka ikindi yatanze ibitambo byoswa n'ibyishimwe gukora amahoro ikindi yagaburiye abantu bose bararya igihugu cyose urumva amafaranga byamutwaye uko angana kuko ntabwo tubona yuko yatse imisanzu ngo bamufashe nyaboneka abone uko agaburira abantu bose oya turi gukunda ko yagaburiye abantu bose b'igihugu cye urumva ko yakoze mu mufuka we yagaburiye abantu kugira ngo yakire isanduku y'Imana mwumve abantu bahembutse icyo gihe bakarya mwumve ibyishimo byabaye uwo munsi murebe umunsi mukuru wabaye abantu bose barimo kukurura brochette barya barenzaho n'icyo kunywa urumva murebe uwo munsi mwiza wabaye mu gihugu cyose abantu bakishima abantu bose aho wajyaga hose wabonaga abantu bishimye ntabuza babyinaga birumvikana kuko tubonyemo ko ntango hari na zaburi Dawidi yahimbye yo gushimisha zaburi bashimishije Imana urumva ko undi se Dawidi amaze kunezerwa sibwo yabyinnye nyine Dawidi urumva ahangaha ni ukuvuga ko umunsi mukuru mu gihugu cyose habaye umunsi mukuru ahantu hose hari ibyishimo isanduku y'Uwiteka yaje muri environoma y'ibyishimo mu gihugu cyose isanduku y'Uwiteka yinjiye aho ngaho igomba kujya abantu batwawe n'ibyishimo n'umunezero mwinshi abantu banezerewe bariye bahaze abantu bari mu kubyina abantu bavugana ibintu byiza gusa mbese hari ambiance byari bimeze nk'ubukwe ikindi ntekereza ni uko Imana yaje ku isanduku yayo iza mu bantu babaye batishimye bareba nabi bamwe yenda batazi n'ibyabaye isanduku y'Uwiteka yaje abantu bose bazi icyabaye uwo munsi kandi abantu bose bishimye kandi abantu bose bari mu munsi mukuru Imana yacu ntabwo ari Imana yo kugenda umuntu ayishahisha ukora ibintu byo kwinyegeza byo kwihishima Imana ishaka kuza mu buryo official Imana ishatse kuza mu buryo official mu buryo officiel mu cyubahiro cyayo kandi abantu bari muri ambiance y'ibyishimo abantu banezerewe abantu bishimiye iyo sanduku harimo n'umunezero ko banahaze no mu nda nawe hajya hatera umuntu akanyamuneza ni nyine bari bahaze bishimye bavuga ati harakaba iyo isanduku itumye turya uyu munsi yenda bamwe bari bamanitse imbabura ariko uwo munsi
habaye kurya ku bantu bose nta muntu munsi wabwiriwe nta muntu wabwiriwe mu gihugu cyose yesa ndugo biteka rero yaje nta bantu wabwirirwa oya ibyo byibwe byagarutse ntabwo umunsi w'umunsi mubi ahubwo umunsi mwiza kandi ibyo byibwe byagarutse abantu bagomba kubimenya yego bagomba kubimenya ntugomba kuzuhisha mu ikoti kandi byagarutse ugomba kubwira abantu ko Imana yagaruje ibyawe ko yagaruje ibyawe kuko biba byibwe n'umwanzi Imana yagaruje ibyawe ugomba kubivuga ugashima Imana abantu bakabimenya bashaka kwishima ugakora umunsi mukuru ukavuga Imana neza nubwo waba udafite zaburi nk'iyo Dawidi ariko ntabwo uri kuhimbaza Imana ukishima nawe muri kumwe ukababwira ibitangaza Imana yakoze ubwo rero isanduku y'Uwiteka yari yanyazwe niba hari ikintu cyari gihenze cyane muri kiriya gihugu cya Isirayeli urumva Imana niyo ihenze bwa mbere nyine birumvikana ariko hakurikiragaho isanduku y'Uwiteka kuko niyo yerekanaga kubaho kwayo mu bwoko bwayo urumva ko bari bibwe ikintu cy'ubutunzi kiruta ibindi byose bafite ko cyakoraga ku Mana ikintu gikora ku Mana cyose kiba gihenze cyane buryo kiba gihenze cyane urumva ko mu kwibwa kwacu nk'abantu ntabwo hibwa abaswa byanze bikunze ntabwo hibwa abanyantege nke abari bazi kurwana cyane abisirayeli bari bazi kurwana ntabwo hibwa kandi umuntu wenda warangaye uko bayitwaye abandi banabibona ko bayitwaye ariko nta mbaraga zo kwigaruza baranagerageje wenda biranga baraga barayitwara abo banzi babo ubwo rero kwibwa birashoboka ariko nanone kugaruza ibyawe nanone birashoboka Uwiteka Imana yacu afite ubushobozi bwo kugaruza ibyawe Satani yakwibye hari abadamu Imana yibye abagabo babo hari abagabo Imana Satani yibye abagore babo hari abana Satani yibye ababyeyi babo hari n'ababyeyi Satani yibye abana babo hari amafaranga y'abantu bakijijwe Satani yibye hari imigisha Satani yivanzemo akagenda ayikwiba kandi ugomba ari iyawe hari abo Satani yibye igihugu hari abo Satani yibye akazi ugashaka akazi ntukabone kandi gahari cyangwa se bakakwirukana ku kazi kawe kandi mu by'ukuri nta niko usubona wakoze abantu bashobora kurengana Satani yabibye akazi kabo hari abo Satani yiba amashuri nakabura ishuri umuntu agatsindwa kandi atari umuswa Satani ajya yiba hari abo Satani yiba umunezero ukaba wibereye mu bihe byiza wumva ariya mena Satani akaza akakwiba umunezero akubitamo ikintu gituma ibintu bisambagurika ukumva ubuze umunezero ukumva ubuze ibyishimo kandi wari wiriwe utekanye Satani ni umujura Satani ajya yiba ubu turi kurega Satani ajya yiba Satani yiba abantu hari n'abo Satani yewe Satani ajya twiba Satani ajya yiba ni umujura Satani ashaka kukwiba ubuzima ashaka kukwiba mu buzima bwawe akagira ibyo akwibamwo ukaba umurwayi ukarwara kandi atari uko wariye nabi ahubwo Satani yakoze ku nyamini iyi akayikwiba akayangiza Satani ajya yiba Satani ajya twiba akatwiba inshuti ukaba ufite inshuti zawe ujya kubona ziragenda zigabanuka ukabona abantu bose bakwanze Satani yakoresheje uburyo bw'uburiganya Satani ni umugome Satani agakoresha ubu noneho akora ibintu bibi cyane tube maso kandi tujye tunamurwanya ngo turwanye Satani nawe azaduhunga twegere Imana nayo izatwegera tuvuze ibintu byo kwiba inshuti tumenya Satani ajya yiba abantu inshuti cyane kandi uburyo akora arijya akoresha n'abantu nanone
nyine bukwiba kwe abantu bakabuteranye n'abandi ntakosa banakosa abantu bajye bitondera amagambo bumva kubera ko hari abantu mu byukuri basa nk'abaremewe guteranya abantu n'abandi guhimba guhimba ibintu satani ni shakuru guhimba ibintu itabaye umuntu agahimbirwa nk'ikintu abantu bakamwanga none akabona abantu baramwanze ntazi uko byageze kumbi satani harabo yakoresheje bahimba inkuru bahimba ibintu babikubita mu bandi kugira ngo bakwangisha abantu icyo kintu kiriho bene data mujye mucunga neza munasenge nuzajyobona inshuti ziri kugenda zikubona byose satani aba yaciye mu bandi bantu akabakoresha propaganda yo kugira ngo bakwangisha abantu ibyo bintu biragatsindwa tujye dusenga imana kugira ngo abo badayimoni bateye uko nguko batsindwe satani no umujura nyine satani yiba no muri church akakwe wa kristo akakwe wa kristo kuko nawe ufite nk'igihumbi kuko dusigaranye nk'ijana yego yaba twaye bagiye mu yandi cyangwa se bakanagwa urumva satani ajya yiba akakwiba amafaranga muri banki satani ajya yiba satani n'umujura mu by'ukuri turi kuvugana n'abatureba gutya ushobora kuvuga uti ariko nanjye hari ibyo satani yanyibye ariko ntibabivuzeho satani ibyo yiba ni byinshi utekereze mu buzima bwawe ibintu umaze gutakaza cyangwa se wabuze kandi wari ufite cyangwa se wari ufite uburenganzira aho satani yakoze ku buryo ubungubu ntukibifite hari aho satani yiba ba fiyanse babo umuntu ahabwa fiyanse ari umusore ajya kubona ukuntu arakwanze akakubenga rwose kandi nta kibi wakoze satani ajya yiba satani ni umujura uwo abantu benshi barababaye kubera ko satani yagiye abiba ibintu byinshi abantu benshi barababaye kubera ko satani yagiye abiba iyo umuntu akwibye birakubabaza satani nawe yakwibye rero we anakwiba ku buryo bugushegesha nyine akwiba hahandi hari ubutunzi satani ntabwo apfa kwiba ubusa busa urabona ahangaha yibye isanduku areba icyo ukunda ayibye isanduku ko yaza agaciro k'isanduku y'uwiteka kuko babaga bayifite ntibatsindwaga iyo bajyaga mu rugamba mu mirwano bayifite ntabwo batsindwaga ariko satani akavuga ati ninyibiba imbaraga zabo ziri baratsindwa n'umuntu wese ubasha kubagabaho igitero kuko isanduku iraba yagiye ubwo rero satani ajya atwiba ibintu by'ingirakamaro satani akwiba ikintu iyo abantu bari kureba ingaruka mbi kigufite ziza kukuguzaho mbese akubitira mu mavi satani yiba ikintu kiri bugukore ku mutima cyangwa kiri buhungabanye ubuzima bwawe satani ntabwo yiba akantu gato satani ntabwo yiba ubusa areba ikintu aza gukoraho agakiba kikagusiga uhungabanye ubwo rero murebe wa satani yagiye abiba tujye gusenga imana mu kanya ndifuza ndasaba imana ko umuntu wese uri kumvira ijambo ry'imana atekereza aho satani yamwibye icyo satani yakwibye mwene data ugerageze wibuke icyo satani yakwibye muri iyi minsi cyangwa se mu gihe cyashize tujye gusenga mu gihe turaba dusenga nawe ubwire imana uti mana ahari icyo satani yanyibye ntibagikomojeho ariko ngewe ndakibutse ndashaka ko ukigaruza kuko imana igiye kugaruza ibyawe ntabwo isaba audiance kwa satani imana ifite abamarayika babandi b'abarwanyi bagenda bakabomora sitoke satani yahishemo ibyo yibye abamarayika bakabivanamo bakabigaruza bakabiha ba nyirabyo ntabwo imana ntabwo ari negosiya iyo imana igiye kugaruza ibyawe ifite inzira ifite uburyo bwinshi n'imbaraga byose irabikoresha ikagaruza ibyawe ikabiguha ubwo tujya gusenga imana kugira ngo imana igusubize ibyo satani yakwibye ndatekereza ko nta muntu wese satani atibye ikintu kuko satani icyo abereho ni ukwiba no kwica no kurimbura kandi n'ibyo agerageza kubikora ku muntu uwo ari we wese ni ukuvuga ngo n'ubutaribwa cyaba ari igitangaza rwose wataga igitabo cy'ishimwe kuri aya mahoro ariko abantu benshi barababaye kuri iyi si abantu barababaye satani yaratwibye satani yaribye ariko tujya kugaragaza ibyacu byose mu izina rya Yesu mbere yo gusenga ndashaka kuvuga kuri dawidi dawidi yari umunyabwenge
kandi Dawidi yari yaramaze guhishurirwa ikimani kunda ikimani kunda kuko Dawidi ni nayo mpamvu Imana yamukundaga cyane nuko yabonaga ikimani shima yari yarahishuriwe yarazi guhenda indi Imana nkuko mwabivugaga kuko bamaze kugarura isanduku y'Imana hanyuma uzagashaka kuyiramira akagwaho Dawidi nawe akagira ubwoba isanduku akayohereza handi mu by'ukuri icyo gihe yohereje handi Dawidi ntabwo yicaye Dawidi ntabwo yicaye ntabwo yicaye ahubwo Dawidi yegereye Imana cyane yegereye Imana cyane kuko icyamutinyishije kuyikomezanya ngo ayijyane yagize ubwoba ariko bwa bwoba bwe ntabwo yabuhezemo ahubwo yahise ashakisha igisubizo ni ukuvuga ngo kiriya gisanduku yamaze hariya Dawidi we yari ari mu myiteguro yo kuzakira Imana ibi bintu kugira ngo ntibyamuhenze kugaburira igihugu cyose gutegura uyu munsi mukuru ntabwo ari ibintu byoroshye gushaka hazabamba ihema organization kubyo organize uburyo bizagenda ni ukuvuga ngo akimara kubona uko bigenze umuntu umwe apfuye nawe agize ubwoba ariko yahise yihutira gushaka icyakorwa yahise yihutira gushaka icyakorwa no guca bugufi imbere y'Imana no kuyinginga no kuyisaba imbabazi kubera kurumva kuba atarahise ayikomezanya nabwo hari ikosa ariko yaciye bugufi noneho ahendahenda Imana ni arayihendahenda ashaka n'uburyo azayakira neza arategura neza akora ibintu binavunanye birimo imvune gutegura gushyira abantu mu myanya gushaka aho bizakorerwa kuzagaburira abantu gushaka ibyo bitambo gushaka iyo mitsima gushaka iyo misabimo ni kugaburira igihugu cyose ni ibintu ubundi bihenze rero Dawidi yarazibanga byo gukorana n'Imana uburyo ayihendahenda n'uburyo avunika ku bwayo ukora ibintu ukemera ukanavunika ugakora depense nyinshi cyane ugatanga ibyawe kugira ngo unezeze Imana Dawidi yarazibanga aha rero mu kugarura isanduku yakoze ibintu by'imbaraga akora ibintu by'ubutwari aritanga atanga umwanya we atanga ubutunzi bwe ibitekerezo gushyira abantu mu myanya Dawidi yaravunitse ariko Imana yarishimye ariko ninavuga yego urabona Dawidi yari umwami yego byose ibi ngibi byari biteye n'ipfunwe kuri Dawidi kuva ku isanduku y'Uwiteka yagarutse mu gihugu cye ariko ntijye ku mwami cyangwa ujya ubundi isanduku yagombaga kuza ikakirwa n'umwami yego w'igihugu kandi nka Dawidi w'umukozi w'Imana wimiswe n'Imana kandi ufite amateka asobanutse azwi imbere y'Imana kujya gusanduku ize ye kugushyikiriwe ijya ahandi hantu ibindi biba katasinziraga ntabwo yasinziraga harimo n'agasuzuguro yari afite n'igisuzuguro rwose imbere y'abantu bati umuntu umwami ni gute kuko isanduku iri ku muturage utanazwi cyane yagomba kwiri ibwami mu buryo bwa kimuntu hari n'ukuntu yari yatse icyubahiro cye nk'umwami ugomba kuba ufite isanduku y'Uwiteka iwe ikajya ku muturage wundi utanazwi mu by'ukuri harimo igisuzuguro kuri Dawidi ikintu nanone mu buryo bw'umwuka harimo nanone ikintu kitamuhesha icyubahiro n'imbere y'Imana none se Imana yo yabonaga isanduku yayo iri ku muntu w'umuturage mu giturage iyo ngiyo kandi yashyizeho umwami ari we ibwama hameze neza hubatse neza hari abarinzi hari icyubahiro hari ibintu byose by'ibwami mbwira ukuntu Imana yabonaga Dawidi mu gihe kimeze gutyo isanduku yayo iri iyo ngiyo mu ntoki umwami nawe ari ibwami akaryama agasinzira ntibwira ko atasinziraga hari ikibazo gikomeye Dawidi yabuze amahoro byanze bikunze ntegereza ko akurikiranaga amakuru y'uwo mugabo umunsi ku wundi amenye uko update amenye ukuntu byagenze niba yaramutse amahoro niba yaramutse amahoro bateramutse amahoro rwose bimeze neza bigeze aho ngaho ahubwo indi migisha hano ntaho yaje yakize rero ndavuga ati ibi bintu reka reka pagurukije kuko tino rukomejeho nuko Dawidi
yagaburiye igihugu cyose ntago z'amafaranga dore yari atunze uko yabagagana ariko ibyo byose kugaburiye igihugu cyose na amafaranga menshi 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 cyane yatanze ku mufuka we ano akaba ari mu isomo ry'uko igihe ari ibintu bikomeza kumana ntacyo utatanga kuko nta gihombo kirimo uburyo utanze ibyawe byose ubihaye Imana ntabwo uri umuswa mbese Dawidi yabaye umukene nyuma yawe ahubwo uromuka Imana iranyurwa ntimukajye mwima Imana rwose guha Imana no gushyigikira iby'Imana no kwiteganyiriza yakoze umufuka agaburira abantu bose barishima baranezerwa isanduku y'Uwiteka iza ari mu munsi mukuru mu gihugu hose nawe mutegereze ukuntu Imana nawe yanezerewe ibona ukuntu abantu bari gusangira n'ukuntu bahaye icyubahiro isanduku n'ukuntu bayakiriye bari mu munsi mukuru bose bahimbaza Imana kandi bahaze bishimye Imana nayo yanezerewe buriya muntu byagiye bituma Dawidi akundwa n'Imana nibyo byose biba birimo yego ikindi kandi uwo munsi isanduku yaje abantu bose babona agaciro kayo noneho yego nuvuga ngo agaciro k'isanduku iza kuza ntibamenye n'igihe yaziye byari kuba ari ibintu bitoye yego yego ariko isanduku yaje bose bayitegereje bose bishimye bose bari guhimbaza Imana bose bari mu munsi mukuru bahaze abantu bose bavuga ati uyu munsi isanduku iraje mbese wari umunsi w'isanduku urumva Imana nanone yanejejwe n'ukuntu isanduku yayo yaje mu cyubahiro yagize ibwami kwa Dawidi mu cyubahiro Imana ishaka ko tuyiha icyubahiro Imana ishaka ko n'ibyayo tubihe icyubahiro umurimo wayo tuwuhe icyubahiro ibintu byose Imana ikoreye akaboko kayo tujye tubihe icyubahiro urumva abantu basaga neza bambaye neza bambaye neza kandi abantu bose bishimye ntabwo menya ko abantu bose baga bafite ibyo kurya burya nta hantu hataba bakene ariko urumva ko abantu bose uyu munsi bari inyama buri wese yari inyama burushete ariko muteze inka zishyushye igihe uko zaganaga utekereze mbere wari umunsi mukuru mu gihugu cyose ngo isanduku y'Uwiteka yahawe agaciro kayo bityo bizamara n'icyubahiro cy'Imana Imana nawe yishimira ko yubashwe mu gihugu cy'ubwoko bwayo reka dusenge Mana turagushima kuko uri Imana igira neza turagushima kuri Imana iyigarura ibyacu byanyazwe na Satani turagushimira ijambo ryiza buryo wagaruye isanduku muri Isiraheli ubwo abanzi bari bayinyaze ibintu byakomeye ariko bakora nk'Imana yajya ikababuza amahoro ikababuza amahwemo Mana turingize cyane natwe kugira ngo ibyacu byanyazwe uhereye nonaha ubuze Satani amahoro bigaruke mu izina rya Yesu ibyacu bigaruke abanyazwe umunezero ugaruke abanyazwe inshuti zigaruke abanyazwe ubutunzi bwawe bwose bugaruke Mana turakwinginze kugira ngo ibyacu Satani yanyaze bigaruke kuko urabishoboye nta ukurusha imbaraga uri Imana ishoboye uri Imana ifite inzira nyinshi unyuza mu ibyacu uri Imana ikomeye wakoze biriya ku bwa Dawidi natwe ibyacu wabikora wakora ibya bene data mu mpande enye z'isi abantu bakagarurirwa ibyabo banyazwe ibyo kandi bikorera kwiyubahisha wakoze biriya icyubahiro kibi cyawe muri Isiraheli abantu bose barishima barajya baranezerwa bakwakirana icyubahiro cyawe Mana turinginze kugira ngo iby'ubwoko bwawe bwanyazwe na Satani bigaruke bigaruke abantu bongere kugira amahoro abantu bagira umunezero abantu bishime abantu bishimira agakiza bishimira kuba abana bawe bishimire kuba mu ruhande rwawe bishimire kuba barakumenye bishimire kuba ari abakozi bawe bishimire kuba baraguhisemo kubera ko Mana tuzi neza ko muri iyi si hari abataguhitamo hari abatakwemera hari abakurwanya na buriya Dawidi yari afite abanzi kandi abanzi ba Dawidi bari banzi bawe Mana yajyaga bivuga n'ubu ngubu umwami hari abanzi b'ibyiza
hari abanzi b'ibyiza hari abantu bakorana na Satani bagenda banyaga abantu ibyabo ariko batsindwe mu izina rya Yesu kubera ko urabishoboye ukagarura iby'ukoko bwawe urakoze rero iri jambo reka rizagire umumaro mu mitima ya benshi abazaryumva bazahumurizwe kandi n'ukuri bazagarurwa ibyabo umunezero uzabe mwinshi mu bwoko bwawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yawe